Hello. Nizere ko muhabaye muri iki gihe kugira ngo dukorane n'akazi. Uyu munsi urebye ahanini ntabwo ingiyoko ari bisese cyane, ahubwo ndashaka ko twiga kantu kamwe kitwa kuvanga amarangi. Ese wari uzi ko hari amabara y'amarangi dushobora kugenda ngo ubaze uyabone cyangwa ngo uyasige abyare igishushanyo runaka cyangwa ibara runaka bitewe? Uyu munsi rero nicyo kintu nshaka ko tureba, kugira ngo murabibona hano tugiye gukora umutako w'igikarito. Ibikarito murabizi turabikunda muri Bemba Classes. Uyu munsi ntabwo turongera dukore umutako w'igikarito, ariko noneho igikarito turagisigaho amarangi atandukanye. Kugira ngo murabibona, nafashe irangi rya gray ndangije mvanga n'umutuku, nongera mfata irangi rya shokora ryenda kuba umukara, na wa mutuku. Muragenda mubona resulta ukuntu izi imeze. Nyuma yaho rero muragenda mubona ukuntu turagenda komekaho n'ibindi bintu bitandukanye kugira ngo umutako wacu ube unique kandi original. Ntawakingiye rero, wenda hari ikindi muntu ashaka kunsobanuza mwaza kumbaza muri comments. Ariko ibikoresho ni ibisanzwe, ni agace k'agaseke ndi bwomekeho, ni amarangi ndi busige kuri cya gikarito, ubundi nkashyiraho n'ibishishwa by'ibiti. Hari ibishishwa by'ibiti natoraguye, ndakubese uwaza byomeka nko kuri kadre cyangwa ku gikarito nkareba uko icyo bitanga. Uyu munsi rero nagiye ndashaka kubikora nkareba resulta tuza kubona. Mukurikire rero, ntafata umwanya wo gusobanura ibintu byinshi, muragenda mukibonera mu bikorwa. Hanyuma ntaragenda, niba uri mushyashya hano twizere ko uri mu bantu bakunda ibintu dukora. Niba ubikunda rero turakwingiza, turagusabye ukore subscribe, hanyuma ukanze no kukazugira kari iruhande kugira ngo nihaza video nshyashya, nihaza amasomo mashyashya, uzajya uhita uyabona muri mashini yawe cyangwa telefone yawe. Abantu dusanganywe hano rero, like, comment n'abasharinga mwese, thank you very much. Twagiye, reka tujye mu kazi rero. Bye.